musise naga top 10 ndi burebera kaho kakakabo andirimbora nagiye sente a grafen komono no kwibyinisha nk'uruto rigira mu mavuta bite byawe ariko bigambo byawe undi warukuye magamba twari nisanye kuri petrol Rwanda urunyerera mukaba harubo mbona ari gi buru uvuga uzamura ibigambo niko bite byawe ejo none wabimbwa waramotse kabwo ejo wabimbwa waramotse kabisa kandi ugunda kumenyera wabimbwa waramotse kabisa simwe gukurura amatwi urumva nene kuzakurura no matwi nkageza nkayivatire wa mukaritasiyo ah ahubwo reka mwereke unira nibiki uranibikira mwekawo kuramo twirebere match man machi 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 hareko macho we makachuruzi cyane mu miryo ariko skwasaze musaze ni igitenge match noneho wibeshye ugiye ukore uzakore no kwitera komande n'igihugu hindura iyande ndakwiyamye n'undi munsi wahinduye tukiri kandi urambo hindura twirebe ubona kanura gusa aha nta nisoro ufite ubundi akira ndi ndiri masha sawa nyuma ngiye kuvuna umuntu hano ugiye kandi nzakwica uzambona washyizemo ariko ibyo uribagiwe urogi ibyo wakoze ubushize ibyo nakoze se nzaguterure ngucishe myenge y'inzu kano kanyu ubibona cyangwa ko ubona udumbare ukagira ngo ufite nibiro 20 kaza ko usamba ucha kano zakwica kuno kumenyera ngo ariko twirebere match none wongereye unayikora unse cyishyize cyitaye ungire unayikoreho cumi ushaka kuzagucurika muri iminsi nkakukuniga nkakumaramo umwuka washyize munsi manje tukire wangegeraho ari nkawukura hano vuba vuba amukaritasiyo kuki ugura kumenyera buri munsi ujije naguze amazi wamennyeho akazi k'iyi minsi n'indyango rye kwera umuntu agakora nk'umutima kwera ariko ntacyo tu kuba agashaka za kazira igihe ntacyo bitwaye ariko tu ngashira nako kazira igihe nicyo nkundira kampani rwose ariko nawe ubundi usonje muri iyo uza hirya icara kuri ibyo icara uyegera wamba uragira ngo nicare mu ndabare hasi ukicara ngo usabwe ashingamo akabuno nicare wowe se uricara ariko ntabwo wumva wakicara ari icara aho hirya icara iyo ngiyo ikintu kinesha umutwe gusa ariko urambaye murandisha umutwe ikiraho ngaho akubonye wajya ukazana yawe ujya mu nzu kwizanira yawe benshi nayo akoreho ufite nk'uca umutwe telefone yaguranye nawe amukaritasi zamwe no kumyenzaho gusa
amakaritasi mundi wajyaga he maze yesu yanwe uyanwe karishaka da nzakwica kurimo bega weekend si weekend nange umwana tarahumagaye kweri ndabona kandi nana mwandikiye abe no kunsubiza yene byose cyo kanzu kumutuku ahubwo nibirayi byakaki urabiboresha nje giye kabisa gahunda kadanya nitegurira umushyerera yigisha wakoramo kadugasanga harimo ibirayi ariko umwana uziko ngiye ndi umuyobozi uri kukigira kintu kititaba imana koko umuntu amugira ukibona k'umuntu shyiramo ibirayi none byibuze ntiyabishyiramo bihase byibuze dore muri iyi minsi byararahenze uretse nanjye arambona tu uretse nikigera hano ndakereka ibirayi cyo ikanzu nari naguze ku nari y'amenzi muze nange gushinga inkokora none iyo nzamuramo ikanzu ngasanga bibiri
Chiar și eu nu conam niște ambonaturi. Mă duză bune. Nici fapt. Da, ci, cu să vrem, mă duc cu agat. Nu mă iau văz. Cu zău cazul meu, nu. Ați avut gând. Natetse ku rwego hejuru. Natetse ibikize. Ibyo. Ari byiza byo nazagura nakaga telefone nakwemereye. Nze kanze mbizane. Wowe mbira niwe byo byari amahoro ubizane. Kanze nkusanire. Kero ufite nyo nkugurira kaga telefone nakwemereye. Kanze nonure. Cyugabane byo kuvuga ngo. Yewe ryemen. Yendo bizane wowe biraba biryoshye gusa. Kumva. Yo ryo bavuze ubundi none uyu munsi urasinya bangutse sha bangutse no nkwereka icyo ngukorera sha abana atari uburyohe sha ibyo ni sawa kabisa sawa uraza kumbwira ya murakoze kabisa noneho Ai, Ha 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 ha
Tu 50 comentários.